kuri muri iki gihe umukwe no kumufata nk'amata y'abashyitsi bazana bya bindi njya numva byateye ugasanga umukwe uragiye uramubwiye ngo ngufite ngo ibiki ngo uzazane nka 10 na zingahe ngo ni miliyoni ngo 20 ibyo bintu ibyo bintu Na hakuse kutiwihinduranya. Nese kwambije guteka ukabunumye kwa mucomo. Ugasose ko kutugusa tukanywa. Aya sherimo. Ukasa noneho nakibazo. Sibyo? Aho nakibazo no kusirira ko kunoza kumwe. Yabonaga muri iminsi David ndakumva papa. Muri iminsi mushiki wawe. Hambiye ko ngo dufite umubashyitsi. Kirango mbega tubiganireho twumve uko bimeze ahubwo uzi ko uhise unyibutsa nanjye ejo bundi twaraganiriye na mushiki wawe twaraganiriye kabisa reba buriya njyewe turumvikana cyane yarambwiye ati rero nka musaza wawe wanjye reka turebe ukuntu dusohokana tuganire Reba ntabwo twari duherutse gusohokana kandi urabizi ni inshuti yanjye mushiki wanjye kabisa nuko turagenda tugeze ahantu turya ka burushete nuko arangije njye kumva numva arambwiye ati ntari kuzi n'ibindi yakuyeyo telefone anyereka umusore ikintu cyantangaje nasanze umusore twariganye umusore twiganye kabisa muri ya kaminuza iriya y'abadive twakinanye basket dukubana ku mwanya umwe natunguwe no kuba mbwira ati uyu nguyu niwe ugiye kubabera umukwe none bihuriranye nawe ko hari icyo kiganiro wari ugiye kumbwira ko rero nyine mushiki wawe yarambwiye hambere ati mfite umuhungu w'inshuti dukundana yarambwiye umuhungu w'inshuti mukundana ati rwose nese uwo muhungu ubona ari umuhungu ufite gahunda yo kubaka cya ati rwose mbona ufite gahunda ati ntaribi ati ni uko umuhungu rero asaba kuba nazamwereka ababyeyi nkamwereka mu rugo nuko ati none nagira ngo mbabwire papa yuko uwo muntu tuzamuzana nawe hano ku cyumweru iki cyumweru turimo umunsi se kuwa gatatu se njye ntabwo yigeze ambwira umunsi ariko gusa yarambwiye ati mwitegure mfite umushyitsi ni ku cyumweru rero iki ngiki ejo bundi none se papa wowe ubyiteguye ute njyewe gusa impungenge nakumara nuko nzi neza ko uriya muhungu kabisa amakuru mfite hari ahantu ari gukora kandi heza haryoshye kabisa urumva njyewe nakumara impungenge uzamwakirane yombi rwose ni umusore utazagukoza isoni uzakubera umukwe kandi ukishima rwose ngize impungenge ndazikumaze ntugire ikibazo rwose reka ngiye simuzi ku isura wigire ikibazo rwose uriya muhungu ndamuzi umwana mwiza noneho twebwe n'ubundi twatuje umukobwa wacu uburenganzira bwe reka tumureke amuzane haze yenda hari igihe atanaza ari umwe bakaza ari nk'ababiri cyangwa batatu ese tuganire tumenye gahunda ze n'ikimugenza ashobora no kutubwira nk'ababyeyi be urumva umunyakigali noneho ugasanga n'ababyeyi be turaziranye amenya famiye uko ihagaze imbara boroheje cyangwa akomeye ubwo hagati aho reka twebwe tumuhe uburenganzira amuzane tuzaganire tuzahe buriya ikintu nakubwira papa ni ukuri muri iki gihe umukwe ni ukumufata nk'amata y'abashyitsi bazana bya bindi njya numva byateye ugasanga umukwe uragiye uramubwiye ngo ngufite ngo ibiki ngo uzazane nka 10 na zingahe ngo ni miliyoni ngo 20 ibyo bintu ibyo bintu kwaba ari ugusenyera mushiki wanjye kandi rwose uriya muhungu uko muzi
ariko David nawe urasetsa oya none se uburagira nuko mwiganye se oya nagara ko twi none se uburagira ngo umwana nibyari yakamvuna nzamutangira ubuntu oya nagazabura guko ariko nawe tuzazana bya bindi byo gukabya ushake kumuca igamirenge umwana nuwanje uwa mwibyariye muvindimwe ndabyemera ko nabona waza kuno gutwara umwana wanje kenyenge anzamuca inkwano zidakabije zitari nyinshi cyane ariko nzamuca inkwano igendanye nanjye n'imvune navunitse ku mwana nemeza ubwo papa uko mwiganye se utambeshye ubwo uzahera nko muri miliyoni zingahe ngwiza ukuri aya cyabere reka banza ze banza ze tuganire twumve uburyo tuzahita tumenya n'ikibiri inyuma kerekeye nk'amikoro sibyo aha twari kuca inkwano tutaranaganira gusa icyo nzi cyo nta muba mukuru atama inkwano nziza rwose kuko urabona umukobwa wacu twamureze neza afite imico n'imyifatire sibyo aracyari muto ntarasaza nta kintu cyatubuza kuba twaje gusa wa mugani wawe ntabwo nahanika kugira ngo adahitamo wenga hari uwo wahanika muhanika akava abyemeye ariko akagenda agiye kuko ashobora no kuza yenda nkabona ntanamushimye nkanamwangagiye oya iki cyo ndakikubwiye ni umusore kandi ni umuntu wize noneho iby'inkwano reka tubireke reka gusa ijya nushaka hano kugira ngo umenye ko cyumweru umushyitsi wawe azazana umushyitsi hano kugira ngo dutangire imyiteguro y'ukuntu tuzamwakira kugira ngo atazaducisha mu ijisho oya bigira ikibazo nanjye urabizi ku cyumweru gahunda mafite ni iyo gukora siporo saa tanu nzaba navuye muri siporo none saa sita azagera urumva kabisa ibintu bizagenda neza rwose kuko we ni n'inshuti yanjye rwose urumva rero kugeza mu byo kwa gatanu twaba twarangije kumwitegura ibihahwa bigahahwa ibikoresho byose bikaba bihari yenda hari igihe atazanaza ari umwe yenda azazana n'undi birumvikana ntabwo yaza ari umwe ariko ibyo byo wigira ikibazo njyewe na petit frere ibyo tuzabyitaho kabisa cyangwa rero reka turekere aho ngaho nanjye ubu ngubu narinde nshaka uburyo bwo kujya hepfo ya ku kagari turi mu bintu byo gushaka gukora imihanda yo mu isibo twabonye twatarije amafaranga kugira ngo dukodeshe katiripurare ejo ntizaza gutunganya iriya mihanda guhera hariya mu gatovu kwambuka muri iriya shyamba rya leta ubwo rero reka ngende unumva gahunda ariyo oya ntacyo reka nange ndabona mushiki wawe naza mubiganireho ko nta kibazo oya wowe wigira ikibazo ibintu bizagenda neza kandi ubyizere oke za rero ubwo reka ngende nange reka mbe niruhukire aho hantu nahari ikintu bita special benz iki special benz rwose mana nange ukuntu waje byabingaragarije pe wikwirishe unabimbwira wibwira na byinshi rwose kuko nabibonye donc cyo patore ariko nese mvuga ngo umukundwa wanyu ugomba kuyiryaho ahubwo urabizi se umugoroba ntutekere ntuteke ngomba kukujyana ibyiza ntabwo nshya reka nkubwire umbujije guteka nkateke warangiza ngo ntitujyayo ntabwo nateka nijoro simbura no ku yawe hano ufite amafaranga mirongo ingahe sibyo bivuze ko utambeshye njyewe uno munsi ugomba kurya akabazi mu kose kanjye twamuye ikintu bita inzoga isaha yageze tujya gutaha feresiyana baraje tubakubita karawundi barakadukaraza dore byeri ngo iraryoha yewe iyo nyuma no gutangira aza shabite n'ukuntu hashize akanya shabire nawe abatejemo ati nyamara imaze atatu saa cyenda wabagaye
Papa, nakomeje kubitekerezaho. Nsanga Debora ngiye atazananga kurongora. Kuko byabara agasuzuguro jyewe Debora uvutse ejo bundi akora ubukwe njye ntarabukora. Nta kindi wibagiwe. Nta kindi nongeraho ndabivuze, ntabwo Debora azananga gukora ubukwe. Ariko hano ujye umenya ko ari mu rugo rwanjye cyangwa ari mu rugo rwawe. Subiza. Papa niho ashakiye abe mu rugo rwawe, ariko njyewe bigaragare ko njyewe utantekerezaho. None se nawe ukora uza guhagarika? Njyewe icya mbere cyo arinda ajya gukora ubukwe mbere, kuki utamubyaye mbere? Kamubwire David, kamubwire. Bani rusaku mu rugo rwanjye. Debora yabonye inshuti araza arabitubwira, tubanza no kubirwanya, bigeze turabyemera. Ubu muri iyi minsi azaza kutwereka umugabo we. None utari uruvuge ngo ntabwo Debora ngo azakora ubukwe utarakora ubukwe. Hano ushobora kuba hano uhitiranya ukabuze ko uru rugo ari urwawe. Hano ngende cyariho ndi umugabo muri urugo, nijye ugomba gutanga gahunda genyine hano muri uru rugo. Ntabwo nshobora gusubiza Debora niwe watanze gahunda mbere ngo ashingireho uri iki. None se papa, kuki Debora atari wabyaye mbere? Kuki njyewe wabyaye mbere Debora ntanga gukora ubukwe? Ibyo bintu wabinsobanurira? Uko bintu bimeze David, ikibazo cy'icyifuzo cyawe ni cyiza kandi ndacyumva pe. Ariko ikintu kizira kikaziririzwa. Kuriya wambwiye ngo ufite inshuti y'umukobwa, ngiye burya ntabwo nabyakiriye. Kuko amaraso ya Gisore ndayazi. Uriruka ahura n'umukobwa wahanze atambutse ukumva uramushaka, wabaho n'udatambutse ukumva uramushaka, waragiye utoragura bwa burara njya mbona hariya mu mugoroba. Ntibishoboka rero ibyo urugo rwanjye. Ngiye ese ubundi ufite inshuti ngo umukobwa hariya ngo yo kwandi yahehe? Umushiri wanjye ndamukunda. Umushiri wanjye ameze ate? Nakamanike keza cyane wagira ngo nakamisi ngo namane n'umuneke. Umva aravugishwa. Reka nkubwire imbari ye ya mineke hamusanga gati hariya katukwe kisize ibintu kigize ishyano. Amarangi ugasanga akamanike naka bebi kaba ari keza katabyibushye kananutse nyine ubona. Bwa bundi bufite nk'ibiro bingahe? Reka nkubwire David, kumvikane we. Aho noneho uranyishe unyiciye ubwonko, wananirwa gushaka umugore mwiza ufite taye nziza ufite ibiro ufite uburanga ukajya kuzana wa wundi waho agatumuka? Wowe ntabwo ubizi nyine, wowe ntabwo uzi ibigezweho. Reka rero twumvikane. Ntabwo uzi ibigezweho papa, wowe hagezweho tumanike. Umva reka nkubwire. Ka kandi ufata gutya ukagafata gutya mu kaboko. Reka nkubwire. Niyo magambo ashira ivuga. Aya matubona nkeneye weye. Tafi, nahita nkaraga icumu jyewe uramutse ukagirira. Nakaraga icumu ryanjye nkari gutera nkakwahuranya no kwica nkakubura. Aya matubona nkaraga umva. Nijye ugomba kugushakira umugore
nakurambagiza umugore w'imico n'imyifatire ufite tahe munini uringaniye ufite isura nziza wa wundi uzubaha umugabo akubahana nyirabukwe nabaramube ubwo niwe nzagushakira akaza muri uru rugo waramukumwemeye akushinya uko uri mukuru da ibyo uvuga nuko nta gushingira mbere ya Deborah atari byo nazindi nasoni mu rugo rwanjye ariko utazongera kunyinyoza n'umunsi n'umwe nazakukopetoroshe kukagwa wicaye wumvise ko nzagushakira umugore mwiza humura David uzamushima humura nanjye ntawe nzi ariko iyo ndebeje ijisho rya bukuru ndamubona kabisa wawe kandi uzagukunda inzogekera ntayo nshaka muri uru rugo nintamwemera se nutamwemera nintamwemera nutamwemera ese ubwo urabivuga uhagaze ku maguru abiri nutamwemera nzamukwemeza cyangwa upfire mu rugo tumuke nta birori byawe na bimwe nzaba nkeneye uzahita ugenda kuko ntabwo ushobora kuzana inzaduka mu rugo rwanjye ngo mbyemere nuko bimeze sibyo reka nzamukwereke noneho uzare kutazamukunda sibyo ubwo se nyina nzahera mpakanira noneho umwana wahera nyine uhakanira umwana uhawe na oya ntabwo ari byo nari ngiye kuvuga njye nari ngiye kuvuga ngo nzahera hehe mpakanira umwana nakunze ubwo se nzabihera hehe ntuzongere no kumuvugisha habe na mwiriwe na mwaramutse uzamwihorera uwo ngo wazijyana n'ubundi ntituzi aho yaturutse nuko bimeze ariko Deborah ntabwo azananga kurongora numara kunkundira ibyo tukabikora gutyo nzagushyingira mbere ntuse Deborah akurusha ubwenge kurusha gushishoza no kugira ariko noneho niwemera ko nzakurambagiza nkagushimira nkagushyingira uzatanga Deborah kuko niwe mukuru sibyo se sibyo nuko bimeze kanigendere